Zaburi ya gatandatu. Zaburi iyi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi babwirisha inanga ijwi ryo gutuza. Ni zaburi ya Dawidi. Uwiteka, ntunyahishe umujinya wawe kandi ntumpanishe uburakari bwawe bwotsa. Uwiteka, mbabarira kuko numiranye. Uwiteka, nkiriza kuko amagufwa yanjye ahinda umushyitsi. Umutima wanjye nawo uhagaze cyane. Nawe Uwiteka, uzageza he kubikundira? Uwiteka, garuka utabare umutima wanjye, unkize kubw'imbabazi zawe. Kuko upfuye atakwibuka, ninde uzagushimira ikuzimu? Kuniha kurandambiye, uko ijoro rije ntotesha uburiri bwanjye amarira, uburiri bwanjye nyabuminjagiraho. Mu maso hanjye hananurwa n'umubabaro, hashajishijwe n'abantera bose. Mwa nkozi z'ibibi mwe, nimuve aho ndi, kuko Uwiteka yumvise kurira kwanjye. Uwiteka yumvise kwinginga kwanjye. Uwiteka azemera gusenga kwanjye. Abanzi banjye bose bazamwara bagire ubwoba bwinshi, bazasubizwa inyuma, ikimwaro kizabatungura. Amen.